Tugaruke kuri shampiyona y'u Rwanda. Mu kwa 10, tariki ya 16, Cyane, turamanuka ku masitade. Amakontineri atanu azajya aba yemewe kuri buri match y'abanyamahanga. Kontineri 5. Kontineri Ariko 5. Sous condition que. Ariko izi condition ngewe nazo ntabwo nzemera. Under 30. None se niba wemereye abantu Leonce, ubashyiraho na condition gute? Ikintu niba ucyemeye, kuki ugishyiraho na condition? Ariko se nimba wowe watekereza wenda ukareba, reka tuvuge ko ugiye kurecruita umukinnyi w'imyaka 35, araje agukiniye saison imwe, nabwo n'umusaruro ntubonetse, abujije amahirwe Leonce twari tuzi wari ufite impano irimo izamuka. Izo condition zo bazishyizeho, hari ikibazo kirimo? Gikomeye. None se nimba ugiye kuvuga ngo ngiye kuzana umukinnyi mvanye hanze Anastase, None se ugomba kuntegeka cyangwa kumpitiramo abo ndi buze gukoresha? None se nijya kuzana uwo muntu urengeje imyaka mirongo Ariko itatu se shari, ujya gutangira ku ishuri mu wa mbere, wanganyaga imyaka na mwarimu? Oya, mwarimu se ko yari agiye kunyigisha, bwari kuganya imyaka Uwo nguwo uri Njyewe kuzamuka natangiriye se, imyaka 7. Uwo uri kuzamuka we arigira kuri Arigishwa na wa mwarimu. Reka nguhe urugero. Oya, ariko Reka nguhe uzanye urugero. umunyamahanga tuvuge w'imyaka 29, sibyo? Uwo ngo ntiyamwigira akareba ase urajya kuzana umuntu w'imyaka 35 aza gukina saison imwe bibe biranze. Ubu se uyu munsi wa none nta wakwigira kuri Cristiano na Messi? Cristiano na Messi. Cristiano na Messi se biterwa n'aho ariho erega. Mbese ubu uravuga aka gacondition rwose, jyewe ku bwanjye ndi pour yako kubera Ntabwo ko nkemera. urabona Ntabwo Niba nkemera. urengeje umva. Izi interrogatoire za Olivier, Oya, njye ntabwo nzemera. Anastase, reba Ahubwo iriya ngingo. wakwibaza uti abanyamuryango bose babyemeranijweho ko ari moins de 30 bazaza? Icyo ngicyo nicyo umuntu yakwibaza. Oya, reba noneho urazana umuntu w'imyaka 35, ariko Anastase, jye nibyo ndi gushima. None se reka mbanze nkubaze, imyaka 30 ni agukinire saison imwe. Imyaka mirongo itatu n'itanu uri Nibuza kuvuga. Akaza afite iyo 35, bakagendera kuri ka gacondition bashyizeho ko nibuza imyaka 3 ishize agaragara muri national, ho nabyumva nta kibazo. None se reka Ariko se urazana umuntu w'imyaka 35 aje kubuza Anastase w'imyaka 25 gukina, kandi noneho Ariko n'iwabo mu ikipe ufite national imyaka adakinamo. 25 utarabyaje ayo mahirwe, amaze imyaka 7, 8, 9 muri shampiyona y'u Rwanda, ategereje kuzabyaza ayo mahirwe umusaruro ari uko ba bandi baje. Nyine muzanire wa wundi ufite imyaka 29 kugeza kuri makumyabiri n'ingahe, bahatane. Hanyuma uwo None mutoya uri mu kibuga afite imyaka 15 se? Ubu ko kurambwira None se reka nkubaze, shari. Urajya kuzana umuntu nk'ubu ngubu, ukajya kumva ngo ikipe ngo ihise igenda ngo izanye ngo Bogota Alabama, ngo ni umunyamahanga bazanye baje gukora. None se reka nkubaze, reka Ni icyo nkubaze. baje kugukorera. Reka Waba uzanye rya zina ngo Bogota Alabama, ariko ibyo gukora ntabihari. None se reka nkubaze aho ngaho, ibyo uri kuvuga ndabyumva. Fata iyi shampiyona yo mu Rwanda, sibyo? Muri kano gace ka CECAFA, sibyo? Wongeremo na Congo mu bihugu duturanye hano, urankinge umbwire shampiyona ikomeye iyo ariyo. Ni iy'u Rwanda? Wayikura he? Oya, siyo. Tugiye muri Tanzania kubera ko turayifata nk'aho ariyo shampiyona ikomeye. Bitewe n'iki? Ekipe yabo imaze kugera muri 1/4 mu mikino nyafurika inshuro ebyiri yikurikiranya, sibyo? Si Simba? Aggregate y'abakinnyi bafite, urambwiye uti umukinnyi uza ari mukuru akabuza abana gukina. Turebe umudefanseri Serge Pascal Wawa, si umudefanseri muri bagenderaho hariya? Ibyo bivuze iki? Wawa ni umunyacote d'Ivoire. Wawa arakina hariya. Wawa ari hejuru y'imyaka 35. Wawa ureba hariya niwe muntu bagenderaho muri Cote d'Ivoire. Kuva Wawa yavuka ntibanamutekerejeho, ntibazi ko niba hari n'umukinnyi wa Serge Pascal Wawa. Ariko nawe nyine reba, ni Cote None se- d'Ivoire uri kuvuga. Reba Nyine, Cote d'Ivoire. itonde, Rwose itonde. arajya guhamagara uwo Wawa. Eric Bertrand yaraharakira muri Mani. Nyine Uwo Wawa itonde, uramuzana umujyana he? mbanze nkuzanire igitekerezo hano ukuntu kimeze. Kumbwira ngo ufasha abanyamahanga urabongereye, juste urazana abantu 30 ngo bakina muri nationale. Mbwira umuntu ukina muri nationale mu ikipe y'igihugu ya nationale waza gukina muri shampiyona y'u Rwanda hano, ku buryo wambwira ngo agomba kuba akina muri nationale. Ariko se koko. Ibyo ngibyo kandi ntaho bitaniye n'ubundi no kubuza ba bandi. Mbwira ikipe ifite ubushobozi bwo kugenda ikazana umukinnyi wa Tanzania ubanzamo. Ariko se Ni Rayon Sport yaguze Adebayo. Uragira ngo bagende bongere batuzanire ba bantu twagiye tubona baza. Ari ugutsitara ku mupira. Bareba abo bana batoya bagifite avenir yo gukina umupira. Nimba ari uwo mukuru urengeje imyaka 30, bazane uwo nguwo. None se ugaragara muri ekipe nationale ya CHAN cyangwa se ekipe nationale senior. Ibyo jyewe None se reka nkubaze. kumbwira ngo Ariko urajya Charlie, kuzana umuntu reka w'imyaka nkwibarize. 50. Reka nkwibarize. Hey. Umutoza Jonathan McKinstry aza gutoza u Rwanda, munyibitse neza, McKinstry McKinstry nyine ni afite imyaka 27. Ariko 7 se ubwo ni yuzuye? umutoza, ntabwo ari umukinnyi. Ubu uretse gatoya mbanze nk'urwo rugero. Bamwe mu bakinnyi b'u Rwanda, Amavubi, n'abakurikirana umupira w'u Rwanda ntibavuze ngo umutoza w'umwana ngo aje gutoza ate McKinstry? Ntabwo twabonye aho yatugejeje se? Hera kuri kapiteni wa national yabatse. Hera kuri kapiteni Haruna Niyonzima. Umuntu njyewe ndusha Umuntu nduta. ntabwo yaza kubibwa mbwira ngo bimeze gute. Iyo ni Ibi imyumvire. byose bikwereka bya bindi biba biri muri FERWAFA. Ubuse uno mutoza Bayern ugiye kwitoza ubu ngubu, ubu bantuza ba Hans Philipp Flick. Lahm bagenda bavuga ngo aka kana kaje kudutoza ni kubera ko imyumvire yabo iri hejuru yabo. Ariko se Ariko none hano mu Rwanda imyumvire Rero yacu iyo irajyana. myumvire iri muri Hans Flick, iyo myumvire rero urebe ibitekerezo afite, urebe n'ibigwi afite. Iyo myumvire rero ya Olivier niyo nge ntari buze kwemera. Nimunyobye. Niba murekuye umubare mukavuga muti ni abanyamahanga batanu bazajya bajya mu kibuga, urashyiraho condition y'imyaka gute? Abanyamahanga Nushaka batanu. ujye kuzana n'uw'imyaka 100, Oya, ni ariko baba kuko ari dukeneye uwutere. babandi bakora différence igaragara. None se ikipe Uwo izajya kuzana utazakora différence? Ye, nibwo nimba ashaka wa wundi ukora différence koko izagaragaza w'imyaka uri hejuru y'imyaka 30, naza ni wa wundi ukinira national. Ntabwo rero Izagaragara. hazaza bangahe se? Aho différence izahita Hazaza. igaragara. Nyine, ubwo aya makipe yishakemo ubushobozi nyine None kugira ngo se, n'uwo nguwo nyine ni ubushobozi n'amafaranga. Federasiyo ahubwo ikintu yatekereza kuri ako kantu, kuko yashyizeho iyo condition, nishaka uburyo yongerera ubushobozi ama ekipe. Noneho nimba ishaka wa wundi ukina muri national urengeje imyaka 30, bamuha amafaranga aba ariyo umukurura mu None se reka nkubaze, none se reka nkubaze, Shari, ukeka ko ibihe byo kuba mu Rwanda hakandagira umukinnyi ukina muri national, uretse biriya bihe byarangiye ba Gwariya Joseph, aba ba Kabagambe n'abandi bose bakinaga na ba James McCoy, bamwe bakiniraga Ubugande, abandi muri Kenya, abandi bakina muri Tanzania, ugira ngo hari ikindi gihe cyabayeho? Erega twagize era yo kuba ahantu twihisha ari twebwe ba mbere. Umukinnyi w'umunyakenya mwiza kuva ko agomba kuza Akaza mu agomba Rwanda. kuza gukina mu Rwanda, Umutanzaniya mwiza kuva ko Ntakimubona. Ariko aho bigeze, bitewe n'imiyoborere ya federasiyo ya football yacu, twarasigaye kure cyane. Kubwira umugande ngo aze gukina hano mu cyiciro cya mbere mu Ntashobora Rwanda, kuza. mwanarwana. Ntashobora. Mwanakicana. Ntashobora. Kubwira umukongomani we noneho ni urundi rwego. Umunyekongo aba yumva agomba kujya mu Bufaransa n'ahandi hantu mu Barabu, kumubwira ngo aze mu Rwanda. Ifaranga nibarimena hariya Ibyo rero bazabazana. nibabanze babishyire hasi. Kandi uretse n'ibyo ngibyo, reka Nk'ubu turebe. Rayon Sport Mbwira uyihaye nka graduation, miliyari. mbwira graduation Iyo iheruka y'abakinnyi. wihaye Rayon Sport isi ikubita nka miliyari, uhari umukinnyi itazana hano muri bino bihugu bucaracara ukina muri za national. Urambabaje. Ubundi se Ikibazo cy'ubushobozi nicyo kibazo gihari. Nayo Ariko ibindi se FERWAFA yagiye gushyira iryo tegeko yabanje kureba ubushobozi bw'amaki, yararebye isanga ntabwo bazabasha kubagura Wenda cyangwa ako ngako kubishyura. niko nakumva ngewe, naho ibindi byo kuvuga ngo 30 Ubu Reka kuza urangiza 30 ariko ukina national, aho ni sawa.